esse filho. Aleluia. No, Duezimani chubahiro. Hallelujah! Hallelujah! Yeah! Tangana Duezimani chubahiro. Hallelujah! Hallelujah! Yeah! Bari kibesa. Ngahe na dusubirizemo. Umwana yaratsinze ku ishuri ise yaramubaje none tuzaguhemba iki gihembo ngo azamuhembe kuza mu gatatu akantu kara kankozeho niyo mpamvu none wowe wakajemo ntabaguhembye wowe uzi kwazamo gusuka ushaka bwana sifiwe abandi basabye hari ahantu bita ngo ni hari ahantu umwe yahita avuga ngo munjane rubavu njye kumazi kandi nabyo si bibi ariko nyine umwana yavuze ati ikintu
ikintu wampemba nkanezerwa akora ibizamini yasaze ndashaka kuja mu gatatu haleluya haleluya bona sifi amen arari night muzikura ari night twara turari night ugashira amaguru mu mazi ushaka kugira ngo utsinde gusa umwana arari night ndashaka kuja mu gatatu mana mfasha ntsinde ariko mwumva ikintu abantu urwego rwacu rutandukanye ariko mana aravuga ngo ndashaka kwiga nzaze mu materaniro iyo mpamvu icyo ufite ntukagikerense none rero ariko nanone wibaza umwana mutoya ntimwamubonye hano wibaza umwana wibaza ntiyatekereje ibindi ntabizi mwese muza abantu ukuntu iyo umusabye ikintu iyo umubwiye ngo nkugurire iki nguhembe iki icyo asaba ariko iyo aravuga ngo ndashaka kuja mu gatatu ndashaka kuja mu gatatu none rero mureke tuzamure icyubahiro kuko Imana yaduhaye amateraniro siko bimeze wikirize ku rugero byumvaho kuko simvuga ngo wikirize cyane wikirize ku rugero wumva amateraniro ku rugero wumva amateraniro haleluya haleluya tuzamure kandi haleluya haleluya bwana sifiwe amen abantu benshi mukunda kujya hanze impamvu sige ntanga reference yo kujya hanze nuko maze guhabwa ubuhamya n'abantu bajya hanze sinabahaye urugero rw'abantu bajya bakora president worship bagashyiramo CD worship team yabo ikagendera kuri worship bagashyiramo indirimbo za larume ari CD worship team igahaga sinababwira urugero rw'umuntu wakoresha igiterane agakora shift ye igahura n'umunsi ugusoza igiterane ari umushumba w'itorero shift ye birahura amateraniro bwana sifiwe amateraniro ibyiza byo mu rusengero biratunyura ibyiza byo mu rusengero biratunyura ntabwo nzi iminsi nsamara mpumeka nta nubwo nzi iminsi nsigaje ku isi ariko niba ari byinshi nzapfa ubusa iminsi yaje izapfubusa haleluya haleluya bwana sifiwe haleluya hano haje umuvugabutumwa aratubwira ngo imana itajye iducyurira ngo igende ngo iyo mutangira mwari kujya hehe biramugenza ngo imana itari ariko yera umuntu uzi umuntu agufashe ajya kubwira ngo wiyutangire biramugenza ngo imana ntiraducyurira n'umunsi n'umwe ngo iyo mutangira mubwire yewe mubwire ngo imana itaragucyurira n'umunsi n'umwe ngo Bwana sifi. Hallelujah. Mubaze ngo Imana yari yagucyurira n'umunsi n'umwe. Carto bizafo. Harumuni Imana yari yacyurira ngo uyitangira. Kuba afite Yesu. N'ukuri afite. Ubugingo. Ntakintu na kimwe. Ntabura kugamiwa Yesu. Tugiye gutera haleluya sirimwe. Fokira leno. Hanyuma turirimbira Imana. Biramugenza ngo wirwaneho. Wirwaneho. Umwanya w'amaterano no kwirwanaho. Tuzamura ibiganza uko ushoboye. Ntabwo ari amarestaso. Ntabwo ari restaso. Siko bimeze. Haleluya! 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 Bwana sifiwe. Atukuzwe. Uriya mugabo agira karuru nkunda kabe imbaraga z'Imana ngaho shanga gwino hano agira karuru ngaho tera agira karuru si ari ukuntu buri muntu wese impano yiwe ngaho akaruru wahawe duhimbaza Imana hanyuma tu haleluya amen haleluya tuzamuriye icyubahiro twese haleluya reka tuvuze karuru Bwana sifiwe. Asigaye zingaye ngo nzihe gisore na Joas yazisabye. Emabwe nuzitera. Yose. Arazihawe se cyangwa nuko wazimusabi. Bwana sifiwe. Gawe giso. Hanyuma duhimbaze Imana. Bese Imana icyubahiro. Tuzamuri Imana ubwiza. Kadutangira rero 3.
tuzamuri imana icyubahiro uziherekesha ikintu tukazufa kwaraza gusa iyi ni intwaro y'Imana abantu bazagaba ni umunyenga uziherekeresha ikintu igisenge duheze Imana icyubahiro haleluya haleluya kuri duheze Imana ubwiza duheze Imana icyubahiro Kawikao, waki mangero sange la karva gidasyo eso. Prike de zante lambre barza geroya. Dwezi mani chubahiro. Ingwara zikire mwizi na gya eso. Hallelujah! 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 Hey! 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 Amen. Amen. Katuri. Je n'en vim pas de vous On ici la tigita Abantu bagira ubwoba Baburaho bihisha Jewe numva se numva impande vuze Mboni sinayo mboni siratigita Abantu yeme abantu bagira ubwoba Ayi Amina, desamatwi, desamatwi, bonuve, duvinduru, batia baba, batia baba, ye baba, ye baba, ye baba, haleluya, batia baba, batia, ye baba, ye baba, amina. Amina ngonu nuvinduru nuvinduru batia baba batia ye baba ye hey kila bondi sala forme de Amina we batia baba ye baba ye baba ye baba ye baba bona we Bafangwa murisi Ayi bagenda nabo bagenda Bariri bariri babadiri ba Amina we bona vera yeme Vera basa Bafangwa murisi Bagenda nabo bagenda ba Bariri Aminawe, teza matwi, teza matwi, konuve, nuva vera, vera, baturabe, baturabe, urabe, wasiwe, wasiwe, aminawe, baturabe.
batuwe bagesiwe batura beho Thank you.
sifi ukuntu muri kundeba bwana sifi ndagira ngo tidupfe kubyina gusa utereremo icyifuzo cya uko kubita umugeri hasi bwana sifi babagabo ngo bari babembye ngo ibirenge byabo baravuze ngo nituguma hano gupfa no kugenda no kwira gute no gupfa imirindi ya barabateka tugende gusa imirindi yabo ngo yumvikana ko ari ngo ari nk'intwaro koresha imirindi yawe imana hari icyo yakora haleluya gira mugenzi wangu imirindi yawe hari icyo imana yayikoresha ntuyisuzugure ushoboye shiramo icyifuzo cyawe muri iyo mirindi yawe hahandi wari ugeze Wanyeretse
wanyeretse we ineza Ineza, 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 ubuntu bwawe nibwo bwangiza uwo ndiwe mana ubuntu bwawe nibwo bwanzuye mana we bwankuye kure bungira umwana mu rugo none ubu ngenda nembye mana ntacyo nari kwimarira nagufite ntacyo nari kwishoboza nagufite nta ntambwe n'imwe nari gutera nagufite ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe ibyo mfite byose ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe ibyo mfite byose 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 nta ntambwe n'imwe wari gutera udafite imana ibyo ufite byose byavuye mu kiganza cyayo zambura agatambaro kawe ineza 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 zambura zambura tugiye gusimbuka dushima imana ko twaretse neza simbuka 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 nawe simbuka nawe simbuka banasifiwe reka tuzi n'umukunga nitumara dutanga umwanya turanga pa Muzukuri mana ibabasi niyo yatanze esungwa pe
Mubzukuri mana ibabazi niyo yatanze Mubzukuri we Mubzukuri mana ibabazi niyo yatanze Yesu ngwake Mubzukuri we Mubzukuri mana ibabazi niyo yatanze Yesu ngwake Tamura Yesu we Zamura Yesu we Zamura Yesu Nami Zamura Yesu Niwe mwiza wa bantu Zamura Yesu we Zamura Yesu Yesu Zamura Yesu Niwe mwiza wa bantu Zamura Yesu we Zamura Yesu Nami Zamura Yesu Niwe mwiza wa bantu Zamura Yesu we Zamura Yesu we Zamura Yesu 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 Zamura Yesu we Zamura Yesu Thank you.
Icyubahiro tuzamura Imana icyubahiro bari ako barangaye tuzamura Imana icyubahiro hari haracyari abantu barangaye tuzamura Imana icyubahiro haleluya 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 Hallelujah. Propre autorité.